Bahitamo haraka do afite utumanyeri yakora ya ni Bob uwo munsi. Until the philosophy Kugeza imyumvire one way superior imyumvire yumva ko hari ubwoko bumwe buri hejuru, inferior ubundi bwoko bukaba buri hasi, is finally birangiye and permanent ndetse burundu discredited bigateshwa agaciro and abandoned. Tukabita inyuma. Wumva indirimbo, ariko Bob Marley yaririmbaga ati kugeza igihe iyo filosofi cyangwa se iyo myumvire yo kumva ko hari ubwoko, bwo yavugaga abazungu n'abirabura, yo kumva ko hari abari hejuru abandi ubundi bwoko bukaba buri hasi, mu gihe ibyo bintu byose bitaracika amazi ngo bikurwe mu nzira, tubyime amatwi, tubyamagane iby'ivangura. Everywhere is war. Ahantu hose hazaba hari intambara, ahantu hose ni intambara, So on kandi ni intambara ya Jah. and until there's no longer Kugeza igihe hatazaba hakiri the second class citizens of the hari abitwa ngo bari mu cyiciro cya mbere, abandi bakaba mu cyiciro cya kabiri nation. mu gihugu icyo ari cyo cyose. Until the color of a man's Urumva ko bya bintu by'ibyiciro, ngo abari mu cyiciro cya mbere, ngo icya kabiri, icya gatatu, Bob Marley mu ndirimbo yo bita War arabyamagana, akavuga ati kugeza igihe ku isi yose ibyo bintu by'ibyiciro bitazaba bigihari, nibwo ubundi ibintu bizagenda neza, naho ubundi Jah azakomeza arwane intambara. is Kugeza igihe nanone ngo ibara ry'uruhu ry'umuntu rizaba ntacyo rigisobanuye, nibwo ibintu bizagenda neza, cyangwa se ibara ry'amaso y'umuntu. Buriya abazungu bagira amaso uba usanga afite amabara atandukanye natwe y'abirabura. Bob Marley akavuga ati ibyo ntabwo ari ibintu umuntu akwiye kurishisha, n'ibara ry'uruhu ryawe ntabwo ukwiye kuririshisha mu gihe ibyo byose bitarateshwa agaciro. Got to say war. Reka nivugire ngo intambara. And until the basic human Kugeza igihe uburenganzira bw'ibanze bwa muntu guarantee bungana twese kuri twese ku isi tukabubona, tutitaye ku bwoko ukomokamo cyangwa se ngo uri umuzungu, uri umwirabura, This your war. izaguma ari intambara ya Jah. Uyu mugabo nibyo bintu yiririmbiraga, ati uburenganzira bw'ibanze kuri buri muntu wese kandi bungana, kurya, kuryama no kwambara, bya bindi bita ngo ni uburenganzira, ni basic rights. Nicyo kintu we yibandagaho cyane aririmba, agaragaza ko abantu bakwiye kureshya yo. But until that day, Kugeza uwo munsi ugeze, the dream of lasting ndetse zikaba indoto z'amahoro arambye, citizenship. aho abo ku isi bose bazabe, buri muntu azaba umwenegihugu w'isi, nta kuvuga ngo uyu ngafu mu gihugu gikize, uyu mu gikennye, wapi. Internet Isi yose mbega ikaba imwe, igashyira hamwe. The remaining but a fleeting Niyo magambo Bob Marley yiririmbiraga, pursuit, bwa butumwa Bob Marley yivugiraga ati but never attain. When everywhere is war. Okay. Ubwo mu gihugu hari intambara no kuryana no gucikamo ibice, ariko indirimbo ze zasaga nk'izongera gutuma abantu urukundo rubajyamo, bakumva ko bakwiye gushyira hamwe, umuntu agomba kureshya n'undi. Nicyo kintu we yakoraga. Umuziki we wari nk'intwaro, ndetse avuga ati ni intwaro itahagarikwa n'amasasu. Pana bya miziki yanyu musigaye muririmba ngo akinyuma, abundi bari abahanzi banywa ibiki? Yanyumvira ubwo butumwa, ugasanga mikorojeni ngo pressure, pressure ni ibi. Ariko wenda iriya yo ifite ireme, ubona ko ari n'indirimbo ifite aho ihagaze nk'izi za Bob Marley. Kose Bob Marley, abaturage barishimye uwo munsi, barishimye. And verily, verily, Ati ndababwiza ukuri, ndababwiza ukuri, saying unto thee, kandi ni mwebwe ndi kubwira, wumve, unite yourself mushyire hamwe mube umuntu umwe and love thy humanity. Ati mukundane nk'ikiremwa muntu, mukunda. Mwumvishe rya jambo I rimwe ryo muri Rastafari, ati mukundane, unkunde nk'uko wikunda, mbone weho muri njye, nawe umbone muri njye, mbega mu muntu umwe. Apana kuvuga ngo bariya, nguriya muntu, nguriya. Rastafari ibyo bintu ntabwo ibyemera byo kuvuga umuntu ukavuga nguriya, uvuga weho, kugira ngo nunamuvuga nabi nawe ube wivuze nabi. Rastafari ntabwo izi kuvuga ngo uyu nguyu, weho, oya. Niyo waba ugiye kuvuga umuntu, kumuvuga neza, vuga weho nyine, weho nawe, njyewe nanjye, ubwo buri kuvuga umuntu. Puss and dog, they get together. Hano akababwira ati nimba ipusi n'imbwa bisigaye bibana, ubundi kera ipusi n'imbwa byahoraga bisereye. Bumara akavuga ati. Ibaze ko ipusi n'imbwa bisigaye bishyira hamwe bikabana. What's wrong with loving one another? Ese mwe mufite ikihe kibazo gituma mudakundana hagati yanyu? And dog, they get together. Nimba ipusi n'imbwa byo bibasha gushyira hamwe bikabana, You, my brother. mwebwe mufite ikihe kibazo, bavandimwe, gituma mutakundana hagati yanyu, mwicana, mushyamirana? Icyo gihe igihugu cya Jamaica cyasaga nk'ikiri mu ntambara. Abantu bose baricaye bariga. Yararirimbaga, abantu bose bakicara bakiga, apana bya bindi mugenda ngo za bendova, ngo ibishegu, ngo ibiki, ngo twinyuma. Yararirimbaga abantu bose. Bob Marley yarebye nanone, ariko arebye mu baturage abona wa muntu wamurashe amutunze imbunda. Buriya isasu ye nuko utararerokoka iraguhahamura. Bob Marley uwo munsi concert bisa nkaho nta mbaraga yari afite, yaririmbye bike yari ashoboye. Abari bishyuye baza kumukura kuri stage. Abari ushinzwe umutekano we, boss, nimba utameze neza, abereka inkovu mu gatuza. Bandashe mu gatuza, bandasa no ku kaboko. Yabyeretse abafana be, arabwira ati: "Murihangana, dore barandashe, concert naha nyigarukirije." Umva koko, boss, duceho tugende. Bob! Bob! Bob. You alright? Umeze neza? What are you going to do? Ugiye gukora iki? Take some time, find some answer. Ngiye gufata igihe njye gushaka ibisubizo. Hari igihe buriya umugabo nyamugabo yicara akabura ibisubizo mu mutwe we, akavuga ati: "Ngiye kuva ahantu hamwe njya ahandi, njye gushaka ibisubizo muri njye." Yumva nawe atazi ikintu cyo gukora mu mutwe, abona isi imunaniye. In Jamaica right now. Ntabwo naguma muri Jamaica ubu. Take the children and go Ugiye gufata abana ubajyane muri Amerika. down Delaware until things Ubajyane muri Delaware, bajye kubana na mama wanjye. Mwe mutuje. Bob Marley mama we yabaga muri Amerika.